kurira kuri ba manyanga gusa ndatangaje uyu mugoroba w'uyu munsi wa none manyanga wose umaze imisa gukurikirana ito aragatsinda mu mbaraga zima azarema isi nshasha itaribo azarema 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 isi nshasha So ni suti nziza nabamanyanga simbatinda nta mwanya gutinda kuri banyu itu mwabamanyanga itu itu imana ikurinde bamanyanga toka katika generali yo wahuye n'amanyanga iyere kufite aza kuvangira ukagira ngo ninga zato ni ibintu byatobye mu isoko imana iturinde bamanyanga vuga ngo imana iturinde bamanyanga mwisi imana mwisi na Yesu Kristo Shema mabagabo babiri bishuti za Dawudi ngo Salomo arabakomeza umugabo wa mbere yari umusirikare wagendanaga na Dawudi kandi uwo musirikare yari afite ibintu bine nimugira mutyo mbivuge haleluya ayikora isanduku ry'Uwiteka Imana data kandi isanduku ryacu ni ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ryiza ijambo ry'Imana ryiza ubimenya ibyo uzima sama aradashira data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse hembura abasore hembura abagabo hembura abagore hembura abakobwa duhe imbaraga dutumbagire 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 isindiri zava ya Isiraheli ikomeje kudukorera serivisi inoze abaturage twese ba Afrika na Burundi nabitorero Calvary abazi ko ari Imana yabikose bayikomera mashini pondo nishye barukanaga kera nyamara nuniwe tusubiye Turashimira umushumba n'umudamu we n'abana ba Turashimira abungirije bose n'abadamu babo n'abana ba Turashimira inzego z'itorero Calvary zose n'abakristo kumva ko mugomba guhamagara ijuru n'amatayo kugira ngo tube hano kuri aka gatuti muri abantu besa muri nifura muri nitware ni ukuri naje ndabakunda nubona umuntu ugukunda n'umutanga gwishuri kuzamuhitu kuko mu badutanze bose n'Imana biravuga ngo ibonye kuko mu isezerano rya kera uko yari yabigenje bisa nkaho bigizeho inkeke nke ariko kuko kumana na denke zibaho ha byose byuzuye ngo idukunde yamisubira kandi iratanga umuntu nagukunda uzamuhitura abatanzi nitwa Matayo Tamahisi Muhosa umudamu umwe n'abana barindwi ntacyo shinje Imana yangiriye neza mwabagabo narashatse mpita mushaka ndakurikiza ndongera ndakurikiza ndongera ndakurikiza sinagize amaretare sinasengeye y'urujaro
utaratinda ngo mbare imyaka ibiri urebe ukuntu biza bizengereza. Hari umuntu utanze hano azamura ikiganza amaze kwivuga muranzi mwese. Tuganire kuri topic, nazanye topic naraye ntaramabura aho ndyamye aho ncumbitse. Narivuye mu gitaramo mbwira abatwari kumwe bamperekeje ndababwira ngo abantu batanu usengere bose barasubizwa. Noneho ndabasengera ngo ndangize nama ntarane gitaramo ngo haza kuba saa munani mbona umugore nawe arisuye asangane mu gitaramo twama dutarama burasha sindasinzira. Ariko shimye Imana kuko Imana iranga ko ndababona mwese kabona muri tayari kabona Imana yashe kongera kutugirira neza twese nimusamu nimuvuge ngo mbere. Amen. Turaganira topic ivuga bikurikiranye n'ijambo mwene data yaganiriye. Topic ivuga ngo ibyawe bizakomeza bibi byawe chako kitabaki chako. Ambe kambinginge duhaguruke niyo bendera yacu dusoma amagambo y'Imana turasoma ibitabo bibiri abami ba mbere ibice bitatu n'umurongo wa 21 uri busoma gara kuri 28. Turongera kandi dusoma abami ba kabiri ibice 8:5 no kuri 6. Yego data. Imbaraga z'Imana. Mbona ko ari umwana wanjye atari umwana wanjye nibyari. Yego. Nakabi. Undi mugore aravuga ati oya. Oya. Umuzima niwe wanjye. Umuzima niwe wanjye. Uwapfuye no wawe. Aliye fariki ndiye wako ndugu yangu. Uwambera ati. Uwambera ati. Oya. Uwapfuye no wawe. Sukuma. Umuzima no wanjye. Umuriro. Babivugira batyo imbere y'umwana. Nuko umwami aravuga ati yemwe umwe agira ati umuzima n'uwanjye yego uwapfuye n'uwawe yego undi akagira ati oya ahubwo uwapfuye n'uwawe amina umuzima niwe wanjye yego umwami ati nimunzanire inkota barayimuzanira haleluya maze umwami ate arategeka ati uwo mwana muzima ni mu mucemo kabiri ibi ni mu cemo kabiri pipande biwe ibice bine igice kimwe mu gihumwe yego ka ikindi mu gihundi yego nuko umugore nyina w'umwana muzima wari umufitiye imbabazi abwira umwami ati nyagasani haleluya umuzima mu mwihere mu mwihere uyimwica nubwo bimeze bite ariko undi aravuga ati ahubwo bamucemo kabiri yego mubure na wa mubure nakari umwami ahera ko arategeka ati uwo mwana muzima ntimumwice harugiye gutegeka ibyabo bigakomeza bikaba ibyabo. Amen. Abami ba kabiri ibice 8 umurongo wa 5 n'uwa 6 nuko agitekerereza umwami uko yazuye wapfuye yego uwo mwanya wa mugore yazuriraga umwana abaraje atakambira umwami kubw'urugo rwe n'igikingi cye Gehazi ahera ko aravuga ati nyagasani mwami nguyo wa mugore n'umwana we Elisa yazuye. 6 umwami abibaza umugore arabimubwira umwami aherako amuha umutwareho umuhesha aravuga ati umugarurire ibye byose yego nibyo basabiye mu mirima ye byose uhereye ku munsi yahaviriye ukageza ubu. Amen. Amen. Urashobora kwicara.
Okay, papa. Uricara ndangisha. Njira muri sebe. Ndashaka kubwira abantu bose bafite ibibazo bahumure. Ndashaka kubwira abantu bose bafite ingorane bihangane. Ndashaka kubwira abantu bose bafite ibibazo bahumure. Ndashaka kubwira abantu bose bafite ingorane bihangane. Ndashaka kubwira abantu we bafite ingorane bihangane. Ndashaka kubwira abafite ibibazo we bahumure. Ndashaka kubwira abarwayi hano bafite ingorane bihangane. Ndashaka bafite ingorane bihangane. Ndashaka kubwira abantu bose bari ingorane bihangane. Uwiteka azavuna kudimihe azakura indambara mu gihugu azarema isi nshashe. Urukundo rwawe niwo wankijije ntawe nkuwe. Icya gatatu ni neza wakoze. Uracyafite gushidikanya n'ibyo bitatu n'ibyo ngiye kuganiraho umwanya mutoya, hanyuma nkureke. Nutaha wamuhamagara umugabo wamubwira ngo ibyacu biraje. Nibyo natumwe n'ijuru kuza kwa nimuzamuye ibiganza. Haleluya, haleluya. Hari ijambo ry'Imana rirambwira ngo umugabo witwa Salomo kugira ngo amaze guhabwa imbaraga n'ijuru, ariko bikomotse ku magambo atatu. Ijambo rya mbere, ise kumusigira umurage. Haleluya.
abakristo muri aha mwese turi mu murage yaravuze ngo simbasize kipfubye ariko nzagaruka kuza kubajana azajana abantu bari mu murage kandi ntaza yikomeza icyakora yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo nzaza nk'umujura ayo makuru muyamenye niba mutari muyahize ndayatsindagiye amen amen ijambo rya kabiri muri uwo murage aramubwira ngo ngiye kuko abandi bose bagenda ariko uzaba intwari igihugu gikoresha intwari sukuma teketa ngambo banda lazariye uzaba uri bindi tukaba uri intwari n'ubushahara abana ujye usanga habemo intwari abambika imidari n'abafite ubutwari kandange haleluya ni muhezi haleluya haleluya aramubwira ngo uzaba intwari igitwari kivuga neza kivuga ngo ukawe hodari none se kuba intwari mu giswahili kandi bavuga ngo ni shuja ariko igiswahili kivuga ngo ukawe hodari hodari ni ukuvuga ngo ni umuntu utagira intege nkeya ni umuntu utagira ubunebwe amubwira icyo kintu ndasenze uyu mugoroba wa none imana ikubwira intwari iguhuze n'intwari ugendane n'intwari ukorane n'intwari iguhushurire intwari haleluya haleluya amubwira ijambo rya gatatu aramubwira ngo uzamenye inshuti nziza n'abamanyanga nabo ngo barabamusigira sinzira kuri bamanyanga gusa ndatangaje uyu mugoroba w'uyu munsi wa none manyanga wese umaze iminsi agukurikirana itu aragatsinda mu mbaraga zima azarema Isi shasha nabamanyaka simbatinda nta mwanya wo gutinda kuri banki itu mwabamanyanga itu itu imana ikurinde bamanyanga toka katika jina la Yesu iyo wahuye n'amanyanga iyere kufite aza kuvangira ukagira ngo ni ngazato ni ibintu byatobye mu isoko imana iturinde bamanyanga vuga ngo imana iturinde bamanyanga mu isi imana iturinde rya Yesu Kristo shimwe amabagabo babiri bishuti za Dawudi ngo Salomo arabakomeza umugabo wa mbere yari umusirikare wagendanaga na Dawudi kandi uwo musirikare yari afite ibintu bine nimugira mutyo mbivuge haleluya wayikoreye isanduku ry'Uwiteka Imana data kandi isanduku ryacu ni ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ryiza ijambo ry'Imana ryiza icyakabiri ngo yari afite Abiyatari ndanezerewe amatari muyakoranywe n'ibyamubabaje byose hari umuntu uzi n'inshuti yawe ugasirikwa n'inshuti ariko ukagoranywa muri bimwe ibindi akabihunga ariko Abiyatari agoranywa na Dawudi mu byamubabaje byose mu gitondo agoranywa nawe mu ijoro wanakisha nuko haba mu bikomeye yego tika gutyo tangaza uvuga ngo imana imana ishuti nziza pesi ishuti nziza wa no mu bikomeye biri huru udambu haya sasa umpimba simba nakakuru ngawe umugezi sasa Bye.
asanga Abiyatari ngo yageze atanga umusanzu. Buri umukristo udatanga umusanzu ugomba kumusengera ukamugenderera. Irya mbere, irya kabiri, irya gatatu, irya kane, kwazana abandi mukajana nabo, yananirana mukamureka. Ejo ukavuga ngo Mana twakoze ibyacu. Abiyatari yageze atanga umusanzu. Mbarizo w'umwica afite se uzi utanga umusanzu mu rugo iwanyu, utanga umusanzu mu rusengero, utanga umusanzu mu gihugu. Mumbarize mutungura habe na Adamu yari afite Abeli na Kayini. Kayini ntiyumva amurekera Imana yonyine. Imana ikazimaze rwose kahe ku wakora ibyiza ndi wakwemerwa sha. Imana yari yamuritse n'ubyara abana barindwi cyangwa batatu ukabona hariho babiri bakumva. Ejo wandika ibitabo n'umara ubabwire ngo dore password ngiye ukunaniye umurekera ijuru kuko n'ubundi nawe na leta abari iwawe ni benshi kuko n'abana niwe leta. Nimusama sama haleluya haleluya. Wa kabiri yitwa umugabo w'itiro ni Sidoni yitwa Hiramu yari afite ibintu 18 ariko muri ratsa no kuruka Imana. Iminota yaje igiye kurangira kugira ngo tange microphone ibintu 18 kavuge mu bikeya. Icya mbere ngo yari afite abahungu batari abanebwe ngo bakoraga mu gitondo. Nimugire muti kwawe ubukire bw'igihugu nimwe gukora, nimudakora muzaba mwihombesheje, muhombeshe n'igihugu, muhombeshe n'itorero. Ni ukuvuga aho twari tugeze ntitwakagombye gusubira gutanga amatangazo ngo tuhumve ikorari n'imbone ngo dutange amaturo. Noneho ibyo nibyo bikore igitaramo mujyane igitaramo sinacyumvise ntacyo uzawumva. Ongera ugiruke bibiri iravuga ngo Imana ngo izaha umugisha amba ukagira ate amba ukakwa Mungu atabariki kasi ya mikono ntagasaha umugisha amagambo amagambo. Muri corona nahinze imirima itanu y'ibitunguru nimuzamure ibigasa. Muri iyo mirima itanu neza imodoka isi zitanu zuruzura neza neza. Corona ya midibuka pe isoko barazifunga nta modoka kugenda. Ndeba iburasirazuba muri gisubizo, ndeba iburengerazuba ndakibona, iburyo n'ibumoso ndakibona. Ariko nibuka ko mfite abakristo Imana yambaye itorero, mfite imidugudu irindwi kagira na paruwasi y'abakristo 800 umuhungu wo mu bibogoboko. Reka kubwire ibyawe nubwo waba mu gufuka bigikara ibyawe narivuga suka bshumva ntiwabshumva. Reka vuga mushumba se ni kukabara ije kubatangariza ijuru ryakumye ngo mbatangarize ibyawe bizakomeza biri ibyawe ntaho bizayobera kalendiriye iri kuri wowe. Nimutege namambi haba kristo pasa osikaho yesu na kristo paira na paira haba kristo barahari namambi haza n'abaturanyi ndabwira ngo nimuze mufate ibitungo mushire mu bitoki ibitoki igitoki cya makimanuka igiciro icyaguraga umutwa ibihumbi icumi cya makimanuka kuri 500 ndabwira ngo nimuze mufate ibitungo mushire mu bitoki mbahaye ikirungo ijuru n'amatari namubwiye amaboko yawe ndasubira kandi ndahinda mpinga umurima w'ibigori imirimi kuva navuka nibwo bwa mbere nkodesheje aho navukiye uzuhinga ushaka. Ariko kugira ngo ujane n'ibihe ni kugomba kugira mutwe wuzuye kandi mwese mufite ubwenge mukagira n'imbaraga mwaho kuruta Afurika abazungu bakaba protokole bacu bakadukorera ntanesha tugira. Ariko reba abanyafurika ngo nani w'amasikini bafite amaboko si utumuga n'ubu mwese inzara zazamutse amaparufe hano amwe mwayaguriye kwa bibangura n'ayandi mwayaguriye hano ariko kugira ngo mutwe hano. Mana twamaganye ubunebwe
Nizina rya Yesu. Nizina rya Haka. Wabune waka. Wamudaimoni wabune. Turapanda kanye. Nizina rya Yesu. Katika jina la Yesu. Emirimi ibiri rera. Imodokize. Namanyinjira mu bakristo. Ndabahakana. Singurisha. Bira umugore tuheza bakristo. Ishimire ko yatugiriye neza. Uzi guhabwa itorero uyoboye ririmo abadokiteri. Abagabo bize bo balisansi. Wowe utari mu lisansi. Ariko ijuru ibyawe. Byako. Ukayobora abagabo badokiteri. Kandi barangiza mu nama bakavuga bose. Utira konkirije ijambo rya nyuma. Nijuru n'amatayo. Reka kubwire ijambo ry'ibiri kure. Kora mu mutwe. Ndayimurika sente ndabugira ngo aya mafaranga nayo kuyaza umugore agatangira gucuruza muje curuza kongera ariko nayashize kwa Yesu ngombira cyo muri cyo cyumwe bano hareje idolari 600 mbwiye umugore nakumbuye mama ikampara nama njya kugura kakuma kateso aka ndakagura ubundi ashaka gushiramo online ngira ngo sisi kurikirana ndaka kubwire isi tizagufinansa kuko uri muremure isi tizagufinansa kukuzi kuvuga ikinyarwanda isi tizagufinansa ngo yarangirije Erika isi tizagufinansa wakoze impamagara Lubumbashi muri kaminuza Lubumbashi tuzwa kome ijuru n'amatayo mu bibogo abagabo bari muri Lubumbashi bicara mbaheze kuri ibyumwe bibiri ibyawe biri ku isi yose impamvu bitarakugeraho Msifuni, msifuni, Mungu wetu, kwani ametupendea neema. Arangije gutura ya marya. Ngo arangize kuryama Imana yemibura amahoro. Dore ico tubuze, titurakora ishijuru ryaturemeye. Iyo tugikoze, ah! Imana ishimura amahoro. Hallelujah. Ikaza kukubaza ngo saba icyo ushaka. Amakuru naye ngahe. Nimwongere muvuduke. Mu buryo bwo kwishurirwa no gukorera Imana. Ibyawe bizakomeza bibi cyawe. Salomo yarafite ubwenge. Bwakavuke nubwo yari yarize ariko Imana imumanura ubwenge navuze ngo ijambo rya mbere Imana iguhuze n'umuntu ufite ubwenge buvuye hehe mu ijuru nahura nawe aragusubiza mu bwawe kandi bwawe birakomeza biri bwawe okay arababajije umunyamafuti ni uzu ubu wa mbere kuvuga yamavuga ngo uyu mwana wapfuye ni wo mbwenzi waje umuzima ni wo wanjye ariko ijambo rya kabiri kubera ko imbabazi zihari nutunga imbabazi icyawe kizakugarukira tobera sana ukibona rehema rehema ijuru ryarakugiriye neza ngo ngo ibyo uvuga simbyumva urashaka kuvuga ibihe habe na Yesu yaravuze ndi bamwumva ah tangazania ngo masenge yaragiye ngo namubyara wanje yaragiye Una musaza wange atandukanye. Tabye ari by'Imana yaturebe. Ibyacu ni byacu. Nabwiye umutamu waje nabwira ko nubwo nubwo mbabasa. Ikiri muri bataye. Kira ruti byo uvuga byose. Nzakomeza mwihanganire. Akomeje kuja gusenga kuri Kalume. Umugore wiyerekwa. Yama mubona. Aramucumbiki. Nta neza itagira ingaruka. Ineza yawe izagarura ibyawe. Byagiye kure. Hallelujah. Nimugire umuvuto ko gukora neza. Kandi mukomeze mukore neza Imana ya Ibrahimu na Isaka irashibagirire neza ugende uyu munsi banone nushake tusenge cyane nushake turirimbe cyane ugende gusa muri mu mukiyo mundo yarwa ubwire Imana ngo hari hari neza nakoze ushobora kukutayibutse niyo tunye umugabo witwa Hezekia aramubwira ngo Senekarebu wamuzanye ariko hano Yerusalemu iracyari yaso hari ibyo nakoze none dore nguru rwandiko dore ibyo nakoze ngibi nagaruye icubahiro nasanye urusengero natanze byacu nakoze amaturo na abasirikare babayeho neza Imana ibwira Hezekia iramubwira ngo kubera kuko wubashe n'umuhanuzi kuva uyu munsi wa none ibyawe byose uyu Senekarebu ntuzongera kumubona ntuzongera no kumuva ineza
yokwinjiza mubanze ukamwicarayo umunsi umwe Dawudi yinjiye mubanze gutya ngo arangize baramufata yama badebedebe atangira kumanurira inkonda n'ibimyira umwami aravuga ngo isi Dawudi ngo mari kugera mu itopo yama aririmba zaburi yicaraga ku migezi y'ibaburo arimba zaburi aravuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'igicucucurufu sinzatinya kuko ni kumwe na ishimbo yawe niko ni yawe nibyo bisa bimbuze bamba bavuga ngo ijwi ni rya Dawudi reka nkubwire uwo mugore ngo ahita azamuka n'abafilisiti amarasa imyaka irindwi imana ihaye mugaburira yasize yarahinze amatungo yarasize ibitoki birimo imyumba irimo ibishimbo birimo ngo agaruke gutya asanga bireze barasaruye wabonye neza Gehazi wari umukozi yamabwira umwami ati hano hari umugore wagize neza ibyawe bikugarukire kandi ibyawe bikomeze bizaba Ubimenya ibuzima Fisama aradashira Data turakuzamuye dukeneye imbaraga z'umunyutse Hembura abasore, hembura abagabo, hembura abagore, hembura abakobwa. Duhimbarage, dutumbagire, dutumbagire, dutumbagire.